Murakaza nanone kuri Bus de l'Active. Nonwe yemuza mumenyereye twageze bigana bitandukanye. Kumwe na agiye dohote uyifuhe. Kira nti kira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi komeje kubashima mwese kuri mukomeze kwana natwe. Abantu mutubaza ibibazo mukora like, mukora comments, abantu mukora share n'ukuri ni inkunga ikomeye mu muduhaye. Turakomeje rero ku kigisho cy'urukundo ni kigisho cy'ubuzima. Ubuzima rero ni ikintu kiza tugomba kwitaho. Urukundo no mu buzima ni ikintu kigenzi. Tujye kureba hamwe ibintu bitatu abagabo bashaka ariko batajya bavuga. Ibintu bitatu abagabo bashaka ariko batavuga. Turifashisha igitangazamakuru cya Attitude Seduction. Itangazamakuru cyiza kivuga ku rukundo, kivuga ku mabanga y'urugo. Ibi ngibi rero nakuyemo nirunje kubasangiza kugira ngo bihabwe agaciro. Ikintu cya mbere rero umugabo wese ahava akagera. Akunda umugore, akunda umukobwa umutungura. Mbese n'umukobwa cyangwa umugore atabasha gutekereza ukuntu ameze. Wa wundi ushobora kuvuga yego mu gihe atarayiteguye. Akavuga oya mu gihe yariyiteguye yego. Mbese umukobwa uri mysterieuse, umudamu uri mysterieuse. Mbese ba bantu nyine batungura hamwe ahora afite amarangamutima azamuka nyine yibaza ko uwo mukobwa cyangwa umudamu ameze. Ibyo rero abagabo barabikunda cyane ariko ntabwo bajya babivuga, ntabwo bakunda abakobwa bacishwa aha, ntibakunda abagore bacishwa aha. Iyo akubwiye ikintu icyavuze cyose uti yego. Mbese ni yego yego yego, umugore utazi kuvuga oya umugabo ntabwo ajya mukunda. Rero iki kintu nicyo kintu cy'ingenzi abagabo bakunda kandi batajya bavuga ko bagikunda. Abadamu n'abakobwa mube maso, ntabwo abagabo bazajya bakora batekereza yuko uri umuntu wacishwa aha. Uvuga ngo yego nakugati tsuru ukaba ataranagiza kuvuga ngo tsu ukaba wagezeyo. Wa mugabo utagira ikintu akubwira ukaba wamaze kukivugaho. Rero ni ngombwa yuko umenya neza yuko akunda umugabo, sorry umugabo akunda umugore umutungura, umukobwa umutungura. Uzi kuvuga yego, uzi kuvuga oya, iya ari ngombwa. Icya kabiri rero abagabo bakunda abagore bafite inshingano, abakobwa bafite inshingano, bari responsable cyangwa se bari responsible. Wa wundi igihe cyose aho bari hose abafite inshingano agomba kuzuza. Mbese wa wundi uzi kwifatira ibyemezo, wa wundi utazicara hariya wategereze wa mugabo yuko ari buzamufatira ibyemezo. Umugabo rero akunda umugore ufite inshingano. Ubwo rero ntabwo umugabo akunda umugore uzabona yuko namushyira no mu rugo rwiwe ari wa mugore utakwita kubana. Mbese ujugunyanze ujwangaraye ukuntu utagira ikintu yitaho. Umukobwa cyangwa umudamu uzi gufata inshingano arakundwa n'abagabo. Iki kintu n'abagabo baragikunda ariko ntabwo bajya bakivugaho. Umugore rero ufite inshingano ni wa muntu uhora azi neza ko ibintu byose abasha kubibona, abasha kubikora. Rwose akaba atica aho ngaho ngo aririze yuko umugabo ari bumukorera buri kimwe cyose. Umugabo buriya ni abakozi bakunda no gukorera abadamu ibintu runaka. Ariko ntabwo umugabo akunda umugore uhora yicaye ategereje ko ari bumukorera buri kimwe cyose, ari bumbegera buri kimwe cyose. Umugabo abasha kuza kuganira ariko niba utazi gufata inshingano, utazi kugira ikintu ukora mu buzima ngo witeze imbere, abone neza ko ari ikintu wanamara mu buzima bwe, wagukandiraho ntabwo ibyo bintu bimushimisha. Ibi rero ni ikintu cya kabiri akunda umukobwa cyangwa umugore uzi gufata inshingano kandi uzi gufata icyemezo cyo ku buzima bwe, akabasha no kugifatira abantu akunda. Ikintu cya gatatu cyo cya nyuma akunda ko muhindura uburyo bwo gukora amabanga y'urugo. Ubwo ni metode n'ahantu. Buriya umugabo ntabwo azigera akubwira yuko akeneye ko muhindura ibi n'ibi, ariko arabikunda ariko ntabwo abisaba. Akunda ngo muhindure metode mugende muzihinduranya muzivanga. Akunda yuko nanone aho gukora amabanga y'urugo hagenda hahindagurika. Rero ntiyaza abikubwira ukajya ku bijyanga ukabihindamo ukabyamagana, ntabwo uzaba umubaniye neza. Akunda ibintu by'impinduka, akunda impinduka mu bintu byose, ariko by'umwihariko agakunda impinduka mu bijyanye n'amabanga y'urugo. Ubwo rero ukurushaho kwerekana yuko unezezwa n'ibyo umugabo mbese abakunda nubwo atabikubwira,
wose ukajya wibaje ukajya mu butwa ukareba ibintu akunda ukabasha kubyitaho ukabiha agaciro by'ubwareko ibindi bivuze buzabana neza ukurushaho rero kubyitaho ibi nawe arushaho kujya gute kugukunda akadakwitaho kuko uzabura umugore w'igitangaza ni nacyo utandukaneho n'abandi bagore bose n'abandi bakobwa bose ni ibintu bitatu uko tuvuze icya mbere kubuzi gutungurana uzi gufata icyemezo cy'uvuga yego cyangwa oya icya kabiri kuba uzi gufata inshingano ukaba uzi gufata ibyemezo runaka ku bantu ukunda na ubwawe bibasha kukugiraho iterambere ry'ahazaza bibasha kugufasha mu iterambere ryawe n'iry'abakunda ndetse n'ikindi kubasha kuba umuntu uri flexible uri flexible ubasha kwemera guhindura ibya metode ndetse n'ahantu ho gukorera ababaga y'urugo ese hari ikindi kintu ushobora kuba wabwira mu byo navuze yarishyira muri comments niba ubushya kuri channel kora like kora subscribe cyangwa abone kandi ukomeze gusagiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe byagiciro kwa ramwe bakubera gedo hotel wipuhe naho ubutaha muri video ikurikira bye.